ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Ni Bosco ndagarutse, ni kuri The Book TV. Ngaruwe no gusubiza ibibazo byinshi nagiye mbazwa. Abantu bambwiye ko mu kiganiro gishize navugiye mu migani cyane, nta kintu bumvise ku butumwa ngo Imana yampaye. Ku butumwa Imana yampaye mbere nkanga kubutanga kubera gutinya, nuko nkarwara, nyuma nkabona ko ngiye kujyana uwo mwenda Imana ikankiza, nkaba murabona ko noneho nagaruye kabiri, ntangiye kuba musore mwiza. Mbere nari nananiwe mfite intege nkeya cyane, ariko Imana itangiye kunkiza. Rero abantu bambaje ibibazo byinshi cyane, nagira ngo uyu munsi mbisubize, hanyuma no gutinda kandi nanone uyu munsi, kuko ntabwo ari icyigisho nateguye kwa kundi najyaga mbitegura. Ndacyabari mu mwenda ndawibuka. Reka tubanze dusenge tutajya mu bintu byinshi cyane. Mana ndagushimye, ndaguhimbaje, uri Imana nziza, uri Imana igira neza, uri Imana y'urukundo, uri Imana yera cyane, uri Imana yumvuguse uko dugusaba inshuro nyinshi, turaguhamagara ukatwumva ukatwumvira. Reka tuguhamagare muri aka kanya ngo ngere uyobore iki kiganiro, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nongeye kubasuhuza bene data, ni Bosco, turi kuri The Book TV. Ndasuhuza abantu bose bumva ikinyarwanda, abarundi, abatanzania, abari muri Tanzania, abari muri Uganda, abari muri Afrika muri rusange, abari muri Burayi, abari muri Amerika, abari muri Australia, abantu bose bari muri Aziya, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Ni mwene so Bosco ugarutse kuri aka kanya ko kuganira gatoya. Ngaruwe nuko hari benshi bambaje ibibazo byinshi ngo navugiye mu migani cyane. Narabumye kubitekereza, nivuga ko na Yesu narajyaga avugira mu migani, ariko nsanga yuko Yesu yabwiraga abantu bataragira ubwonko butokoje. Mumbabarire gukoresha iryo jambo. Abantu benshi babaye programme mu mashuri, guhera muri za secondaire, muri za primaire kugeza muri za université, n'abadokiteri bari programme. Umudokiteri mushaka kuganira ukibaza icyo yize bikakuyobera, kubera ko ntabasha, hari ahantu bamushingiye imbanga atabasha kurenga. Hari nk'ahantu bamubwiye bati nuvuga ibi ngibi uzaba winjiye muri théorie de la conspiration, kandi hari abandi bakora pratique de la conspiration, bira bintu byo byamindi dukunda kuvuga by'abantu bagambarira inyoko muntu. Ndatinze rero, ntago narenganya abantu babaye programme mu mashuri, bavuye mu mashuri bajya mu nsengero, bakomeza kuba programme. Mbese amashuri n'isengero n'ubuzima bwo hanze byabaye vase communica. Abantu bize physique bazi icyo bita vase communica icyo ari cyo. Vase communica n'ukuntu baterekanya ibintu by'ibikombe bisumbana, noneho wasuka mu gikombe kimwe amazi yakuzura agahita ahereza ikindi cyakuza kigahita agereza ikindi. Ibyo bita vase communica. Principe yabyo bayita principe de vase communica. Abantu rero, imiryango twavukiyemo itubwira ko turi abahutu, itubwira ko turi abatutsi, itubwira ko turi abatwa, itubwira ko umukobwa mwiza agomba kuba ari muremure, asa gutya na gutya na gutya, umuhungu mwiza agomba kuba ameze gutya, umugabo mwiza. Iyo miryango ni igikombe kimwe, igahereza amashuri kikaba ikindi gikombe, ni vase communica. Bagenda baduprograma, tugasohoka tukajya mu buzima bwo hanze. Bamwe bagahitamo kujya muri politike, bakanga kujya mu by'Imana, abandi bakajya mu by'Imana. Ariko abantu bose babaye programme mu buryo buri satanique. Imana ibabarire gukoresha iryo jambo, uburyo butuma ubwonko bwabo butokora. Niyo mpamvu nkunda muze Musisi cyane. Pastor Musisi ndamukunda, sinzi ukuntu afite ubwonko bujya, nibaza ukuntu umuntu ufite imyaka nkiye atagira ubwonko butokoje bikayobera. Mumbabarire, hari umuntu warumpamagariye muri telefone kandi nayo ndayimba nyikoresha. Rero nari kubabwira ko Pastor Musisi mukunda cyane, kubera yuko afite ubwonko budatokoje. Ntibwatokojwe n'amadini, ntibwatokojwe na politike, ntibwatokojwe n'imico, ntibwatokojwe n'imico yaho yaturutse,
ntibwatokojwe reka mutagira ngo je suis en train de faire des éloges à Pasteur Musisi ariko ndamukunda cyane afite ubwonko budatokoje harimo abana n'abandi benshi cyane. Abantu rero twagize ikibazo gikomeye cyo kwiga nabi, twiga duci twaravuye mu muryango mibi, igenda iduprograma iduhereza amashuri aduprograma amashuri aduhereza secondaire ziraduprograma secondaire, université ziraduprograma, tuva muri université tujya mu kazi gasanzwe karaduprograma, tujya muri ntuze muri mu nsengero ziraduprograma. Icyo bita ndoctrinement cyo ni icyorezo gikomeye cyane. Ndoctrinement ni kwa kundi winjira mu rusengero ugahita ubona umuntu yo urusengero nka daddy wawe, daddy ukajya wigisha nkuko yigisha, ukavuga nkuko avuga, ukaranga amaboko nkuko yaranga, ugaseka nkuko aseka, ukikiriza nkuko yikiriza, ibintu byose. Icyo nicyo bita programmation satanique yagiye ituma iduhuma amaso, igatuma tutumva ibintu. Navugira ibintu mu marenga ntimubyumve, mukambaza ibibazo byinshi mugashaka kuncumuza. Navugira ibintu mu marenga ntimubyumve, mukambaza ibibazo byinshi. Ngo ikigisho natanze ubushize ngo navugiye mu marenga kuko navuze ngo abana b'abahungu, uyu munsi rongeye kubatondora abana b'abahungu 4 cyangwa 5 bagabagabanye imitima y'abanyarwanda. Mwana w'umuhungu wa mbere watwaye imitima myinshi y'abanyarwanda yitwa Paul Kagame. Umwana w'umuhungu ni intwari ku rugamba, yakoze urugamba neza, ndabyemera. Musirikare niko agomba gukora urugamba, kuri niko umusirikare agomba gukora urugamba. Hari abantu batazi iby'igisirikare, je naragikunze cyane igisirikare, ndaza kubahubamyo gato. Umusirikare niko agomba gukora urugamba, uko tous moyens so ziremewe kugira ngo ugere ku cyugomba kugera no kumusirikare, kuko intuzi kiri imbere cye kiba ari victoire nta kindi. Yatwaye rero imitima y'abanyarwanda benshi cyane. Umwana w'umuhungu watwaye imitima y'abanyarwanda benshi cyane, kandi Imana iri gufuha. Reka no kumuvuga ibintu byinshi cyane. Undi mwana w'umuhungu watwaye imitima y'abanyarwanda benshi cyane, nanjye rigeze gushaka kuva muri uwo mutego, ni umwana w'umuhungu witwa Kizito Mihigo. Yatwaye imitima y'abanyarwanda benshi cyane. Ndagira ngo mve mu mwenda abantu nimushaka muze kuntuka muri commentaire hasi, ariko mve Kizito Mihigo yatwaye imitima y'abanyarwanda. Naramukundaga nanjye, naramukundaga cyane kuko jewe jevoriwe nakuriye muri dini ya Gatolika, nabaye umuhereza ndakana gato kandi gatwara icyotero kaba gafite ingofero y'umweru, igishura n'ifite ingofero y'umweru kagenda gatwara dogita sanseri n'ububane kagenda imbere ya padiri, nanjye ko nanjye nari mese. Nigeze kujya guhereza mubabarire kubera ko nyine nari akana gato cyane, ndakana kubera ubwoba ndatitimira. Naherezaga mu rusengero rwo muri kiliziya ku Karambi ndi gufunga sibuare. Rega murabyumva mwese nabizi, hari za karise bashyiramo divayi, hari sibuare bashyiramo Eucharistia, hari tabernacle handi babika Eucharistia zasigaye, hari sakaristi, hari ibintu byose, hari byose byo muri kiliziya Gatolika ndabizi cyane, nzi n'indirimbo zawo ndanazikunda cyane. Nemera yuko abakatolike kubera iriya musique gregorienne nibo ba mbere bazi kuririmba neza mu madini yose abaho. Abadive bararirimba, abapanikote bararirimba, imitima yacu igashyuha, ariko ntibabazi ibyo baririmba, nta manota bamenya, nta kintu. Ni Imana nyine yabihereye ibyo bintu byo gukora SRR, bahita bamenya kujya baririmba ibintu bigatwara abantu benshi cyane. Urumva, ariko abakatolike nibo ba mbere. Hari indirimbo yari yarantwaye umutima ivuga ngo nimushimire Uhoraho kuko ari umugwaneza, nimushimire Imana isumba byose, nimushimire umutegetsi w'abategetsi, kuko urukundo rwe ruhoraho iteka. Abakatolike ndabemera kuririmba rwose. Hari ibintu bibiri mbemereraho, bafite organisation, baririmba neza cyane, kandi n'abahanga barize, n'abahanga cyane ariko nibo ibyo bita histoire de l'église, nibo bagiye babika ibisigazwa byinshi cyane, nibo bafite bibliothèque nini yabayeho ku isi.
n'amalaboratoire kandi nayo arimo mbabarire n'amalaboratoire arimo Satani asigaye akunda kuntega utuntu two kugira ariko ndashaka kubabwira ngo uyu munsi rero noneho ndababwira abahungu abana b'abahungu wa mbere namuvuze ni Paul Kagame wa kabiri ni Kizito Mihigo yatwaye imitima y'abantu benshi cyane kandi nanjye naramukundaga umunsi yapfuyeho namaze iminsi 8 ntajya ku kazi ndababwira ngo mwandike konje sans solde babita konje kujya wemere kuyifata ifite akazi keza kaguha avantage yose yemeye nahembwaga amadolari 230 par jour fata amadolari 230 par jour ukube n'iminsi 8 natakaje 2,100 by'amadolari 2,100 by'amadolari kubera amarira ndi kuririra uramuhungu namukundaga cyane uramuhungu mu gateko namukundaga cyane yarafite impano nibazije ahantu sintago mbizi nari naramwise umuririmbyi wa nyiri biremwe ubundi giye mu mutima wanjye nari naramwimitse rero nanjye Imana ibabarire n'abandi bantu bamwimitse Imana ibabarire mwibuke amaze gupfa ijambo nyina yavuze uri umubyeyi amaze gupfusha umwana umeze nkuriya sibyo akamubona mu ijoro bamurambitse muze muri serikeye buke eje azajya kumushyingura agomba kuvuga ijambo ugutwi kumwe kwa kuri kumva Satani ukundi kuri kumva Imana uriya mubyeyi ijambo yavugiye kuri serikeye y'umwana we yumviye Imana cyane muraryibuka yaravuze ngo mundekere umwana agende nanjye namurekuye risubiremo mundekere umwana agende nanjye namurekuye Kizito nawe yari rekweraga yari yariretsara kugira ngo agende ntago muzi indirimbo yaririmbye mbere yuko agenda yapfase ntago muyizi wasiwe wimbere ikigirwamana wasiwe mvimbere naragutahuye wishwe mu mubishushaka jewe umwana w'Imana yari yariyetse na kubera iki mugumana mu mitima yanyu mukamugira ikigirwamana waruzi ko harimo abasigaye basenga bakavuga isengesho ririmo Kizito bari kumusenga mwari mubizi nabyo Satani yadukubise umutego lo 17 z'ukwa kabiri 2020 tugomba guhagarara tugakanura tukareba tukamenya ayo twerekeza sino yadukururiye umuvumo n'umujinya w'Imana ukomeye cyane uwo n'umwana w'umuhungu wa kangahe wa kabiri abana b'abahungu ba gatatu ni inkotanyi abasirikare b'inkotanyi babandi b'inyota nkundi igisirikare cyane je naragikundaga cyane ni ndangije ingano nashatse kujya mu gisirikare naraniyandikishije nagiye no gukora ikizami nagiye no gukora ikizami muri eta major ndagenda nanagitsinda numvaga ngomba kugenda nkiga nkazayiga gutwara indege ko nari mu mathematician nkajya ntwara indege kubanura hejuru y'ibisi wacu nkasuhuza papa kuko papa nawe akunda abasirikare cyane na papa nawe akunda abasirikare cyane ari igihe wamuguriraga ishati y'amaboko maremare agahita yicira hano uvuga ati ese ko ya shati wayiciye byageze ati nashatse kugira nk'igisirikare dore nashaka kubabwira wiki ubusi ndire kurandi guseka je fero serie yamburaga ariko inkotanyi n'abana b'abahungu batwaye imitima y'abantu benshi cyane turabatinya turabasenga kubera ikintu bakoze ntazi cyari cyo jewe ntabona uko nagisobanura ariko shize nabasomeye amagambo yo muri les pages les plus célèbres de la philosophie occidentale les pages les plus célèbres de la philosophie occidentale ni ama page akomeye cyane yagiye arangaza philosophie yo muri Occident y'abazungu sibyo nabasomeye ijambo rikomeye mwagombye kwa mwararyumvise kanongere ribasomere
hanyuma dukomeze ndi kuvuga ntateguye mu mbabarire muranajya museka nizere ko nta muntu uri buze kuntuka cyangwa se nantuke ntacyo bimbwiye nabwiye ko je suis immunisé noneho narabasomeye ijambo rivuga ngo ni ijambo ryo muri philosophie pré-socratique ni philosophie ya mbere ya Socrate iravuga ngo la guerre est le père de tout, le roi de tout, les uns et les a révélé Dieu, les autres hommes. Les uns et les a fait esclaves, les autres libres. La guerre est le père de tout, le roi de tout. Les uns et les a révélé Dieu, les autres hommes. Les uns et les a fait esclaves, les autres libres. Intambara ni se wa byose, ni umwami wa byose. Bamwe yaberetse utumana ibigirwamana abandi bereka abantu. Murakubyumva? Intambara ni se wa byose, ni umwami wa byose. Bamwe yaberetse ibigirwamana abandi babana b'abahungu nyine, abandi ibereka abantu. Bamwe yaberetse yabagize abacakara, abandi bagira abumudendezo. La guerre est le père de tout, le roi de tout, les uns et les a révélé Dieu, les autres hommes. Les uns et les a fait esclaves, les autres libres. La guerre est le père de tout, le roi de tout, les uns et les a révélé Dieu, les autres hommes. Les uns et les a fait esclaves, les autres libres. Intambara ni se wa byose, umwami wa byose. Bamwe yaberetse ibigirwamana cyangwa abagize ibigirwamana, abandi bereka abantu. Bamwe yabagize abacakara, abandi bagira umudendezo. Abasirikare cyane cyane bo mu Rwanda n'inkotanyi ni ibigirwamana bikomeye cyane. Muzayibona nitwirunjira mu cyunamo. Harimo bamwe hazagira utinyuka avuge ngo ndashima Yesu yarandinze. Hazagira utinyuka bivuge. Hazagira utinyuka bivuge. Cyamvuze se ntabwo mucyumvise. Nabona abana b'abahungu batwaye imitima y'abantu. Kandi Imana iri gufuha bikomeye cyane. Ndacyakomeza. Nabwiye ko nabaguriye udutabo. Gatabona ko umugabo bita Frantz Fanon kitwa Peau Noire Masque Blanc. Peau Noire Masque Blanc ni igitabo gikomeye cyane cya Frantz Fanon kivuga ngo abantu bafite uruhu rwirabura ariko bakambara masque z'abazungu, bakigira abazungu, bakigira les occidentaux kandi ari abanyafrika, bakigira abazungu kandi ari abirabura, bagashaka kubera complexe d'infériorité. Yandika introduction y'iki gitabo yatangije phrase y'ubuntu bita Aimé Césaire. Aimé Césaire ni umwe mu ba Père de la Négritude. Père de la Négritude ni abantu barwanije ubucakara, barimo Aimé Césaire, barimo Léopold Sédar Senghor, barimo Houphouët Boigny, barimo hari n'undi witwa Warsoyinka wo mu Nigeria. Apfuye na vuba we, ntabwo yigeze umuntu ukomeye cyakora yabaye muri terero ukomeye cyane. Niyo yigeze kwandika aravuga ngo la tigre ne réclame pas sa tigrité il saute. Le tigre ne réclame pas sa tigrité il saute. Yavuze mu cyongereza ariko no kuvuga mu cyongereza sigaye nkivuga ngategwa cyane kubera kutagikoresha cyane, ariko ngiye kukiga neza kongera kugisubiramo. Ariko birasobanura ngo ingwe ntabwo yirwa ngo ndingwe ingwe irasimbuka. Le tigre ne réclame pas sa tigrité il saute. Yabwiraga birabura. Uyu rero Aimé Césaire yaravuze ngo je parle des millions d'hommes à qui on a inculqué savamment la peur, le complexe d'infériorité, le tremblement, l'agenouillement, le désespoir et le larbinisme. Vous voyez Aimé Césaire muri discours sur le colonialisme. Igitabo cyitwa discours sur le colonialisme, ariko Frantz Fanon niwe wamwanditse. La peur, non pardon, mbabarire, je parle des millions d'hommes à qui on a inculqué savamment la peur, le complexe d'infériorité, le tremblement, l'agenouillement, le désespoir
l'arbinisme. Reka mbishyire mu Kinyarwanda ngo ndi kuvuga ariko MSC yavugaga hari antecedents zayo ariko reka wumve uko yavuga ngo ndi kuvuga za miliyoni z'abantu bashyizemo mu buryo bw'ubwenge ubwoba n'ipfunwe ryo kumva ari baciye bugufi no gutitimira imbere y'abantu, guhinda umushyitsi imbere y'abantu, no gupfukamiriza la genuyoma, na désespoir, no gutakaza icyizere cyose, na l'arbinisme ni kwa kundi babyita mu Gifaransa lèche botte, ni kwa kundi umuntu abaho arigata inkweto z'umuntu amuhagaze hejuru, ubundi inkweto wanazihanagura nyine uri umutware, ari umuntu uze uri umucakara wo muntu wanazihanagura nyine zikarabagirana, ariko undi aho kugira ngo azihanaguze uburoso akazirigata n'ururimi, nibyo bita l'arbinisme. Inkotanyi rero nazo ni abana b'abahungu batwaye igice kinini cy'umutima w'abantu. Nababwiye ko nagiye kuba umusirikare, reka mbaho ubuhamya gatoya. Nashatse kuba umusirikare mvuye mu ngando, nariyandikishije kugira ngo ninjire mu gisirikare, ndagenda nkora n'ibizami ndabitsinda, ndangije njya gusenga Imana. Nakoze ikosa ryo kubikora ntabanje gusenga nyine ko genda umukirisitu, ngiye gusenga Imana ikagiye imbuza, umutima urankomanga, wijya muri ibi bintu, ntabwo uri umusirikare wo muri disi, uri umusirikare wo mu by'Imana. Ndanga kubera ko Imana inkunda cyane, inkoresha ikintu gikomeye cyane. Bucya tuzagenda, kuko uwo munsi bucya tuzagenda ryo sinari nkuzi. Niko abasirikare bakora, ntabwo bababwira igihe, ntabwo babahita ariko ngo mugende muzagaruka igihe kiriki mugende. Yabatubwiye ngo mugende muzumva itangazo ryatanzwe na komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, bazabahamagara uwo munsi aho muzamuri, muzafata funga ibikapu muze kandi muzagira umubwira uko bimeze. Nyamenya amabanga ariko giye sindi umusirikare, nabishatse ariko sinabikoze. Bon, icyabaye n'iki rero, nigishaga muri Nyaruguru, narababwiye ndi umunyeshuri, ndi umwarimu muri primaire, nuko twari dufite agafete k'abarimu, noneho mvuye no kudodesha costume kanje ngo nzambara muri ako gafete, ndakerererwa natukanye n'umugabo wo ku Gikongoro witwa ntago namuvuga izina, wadodaga neza, nsanze ataradoze costume, yaradoze jire gusa. Nuko ariko mpfa kuyifata biramutse kuyikubitamo, murabona ko nkunda kurimba. Nuko dutega imodoka yari itwaye ibizami, ariko ari imodoka y'ikigo cyo muri école secondaire, no, imodoka ya groupe scolaire Mère du Verbe ikibeho, yatwaga n'umugabo muremure w'umushoferi muremure w'umusore wakundaga, ntabwo nari nzi ko akunda kunywa cyane. Nuko turamutegereza, aranywa nka saa 2 z'ijoro, twinjira mu kimodoka inyuma, nawe ajya imbere yasinze. Turagiye tubanza kujya kudepoza ibizami mu Gasarenda. Turi kuva mu Gasarenda, twari turi kuva mu Gasarenda tugaruka, imodoka igeze ahantu bita kwa Nyirikoni. Abantu bajya mu Gasarenda barahazi, kwa Nyirikoni ni ukuvuga ngo yihushije ukajya koni, ni koni ribi cyane, ushobora kugaruka ukagera mu kabande nta n'umuntu batora. Iyo ugize amahirwe ushobora kuyerekeza ku Mugina. Icyo gihe yarwanye nayo imodoka, umugabo kwicaranye inyuma aravuga ati turashize birarangiye, nawe yari umwarimu. Imodoka irazunga iragenda yikubita ku Mugina, iribirandura yikubita hasi. Harimo abantu benshi, harimo abana bavuye muri ACPR kwiga, bari bateze lift natwe, harimo benshi. Ngewe namanutse rero nikubita muri brodire, hasi muri brodire imodoka iramanuka yikubita hejuru, itangirwa na brodire, ngewe ndi munsi yayo. No kuvuga ngo iyo brodire itaba yari kwikubita hejuru yanjye ikansya nari gufa. Noneho nta connaissance icyo gihe, ariho nkumva kajwi kari guhamagara ngo Bosco, nijwi ry'umugabo witwaga Patrick wayoboraga Banque Populaire ya Ntunze ya Kibeho. Abandi bose bari babonye babuze Bosco uri he. Bagiye kubona banasohotse munsi y'imodoka, ndaza nawe mukubwi gusa,
mpagaze imbere yabo bati Imana ishimwe ntacyo wabaye, ndumva ntacyo nabaye. Bati rero hari abana bamaze gukomereka tubajyanye ku Kigeme, hari wowe nimba wumva ntacyo wabaye wakomeza cyangwa ukareba ahantu uri burare. Saba rifute icyo gihe umuntu wari directeur wo mu mbuga arangwa ati no, ariko nzi impamvu yabikoze kuko yaravuga ati si umuntu amfiriyeho. Nuko mfata imodoka nsubira ku Gikongoro mu mujyi, niho naraye. Hari umuntu wancumbikiye, ndamusuhuje mu izina rya Yesu, ndamukunda cyane, menya atanyibuka ariko yagombye aranyibuka ko nta muntu wacu utanzi muri cya gice cyacu baranzi cyane. Nuko nanga kumuvuga izina, ariko n'umuhungu w'Ibwama, umugabo wari umwarimu, yari afite ahantu ajera hoteli. Aravuga ati ngaho rero rwose ndabizi ko nta mafaranga ufite, igenda woge dore agashamba, ariko ntucane itara kuko bene hoteli babibona ko hari umuntu warayemo bakaza kwinjira mu gitondo. Uwo muntu se urumva ndamusuhuje umuketse, ndamusuhuje kandi nawe nazo mu kiganiro ndamusuhuje. Hanyuma bwarakiye mu gitondo rero ndi gutanga ubuhamya bw'ukuntu nagiye kujya mu gisirikare, ukuntu nkunda abasirikare, nubwo bwose niko babwira ko abasirikare bari gutwara imitima y'abantu, batwaye imitima y'abantu ku buryo ubu ngubu bafite gurwara bazabazamurira mu minsi itaha. Noneho ndagenda buracya mu gitondo ataha, ngeze iwacu nkajya nkumva ndananiwe buri kanya, basinzira buri kanya. Umuntu wari umenyereye iby'ubuganga arambwira ati jya kwa muganga. Ndagenda nyine njya aho bita Kabutare, muganga aransuzuma aravuga ati nta kibazo wagize, ariko genda uvuke neza, dore imiti uza kunywa, ariko ntugire ikindi kintu ujyamo, uruhuke neza. Nuko ikintu cyabaye n'iki? Ikintu cyabaye nuko nabaye ngisohokamwo kwa muganga, ndi gusohoka mu cyumba cyo kwa muganga. Ngeze hanze mbona umwe mu bantu twari kugenda ati boss ko shahago niko yandika, ngwino tugende, bamaze kuduhamagara, numva n'izina ryawe ndaryumvise, ngwino tugende. Avuga nti igendere wenyine, rero ukuntu meze, ejo nakoze accident warabibinye, ntiyarabizi, nakoze accident, umutwe wanjye umeze nabi, ntajya gupfira hariya, yewe igendere. Abati tugende, ndigendeye, Imana ikurinde nyine, tugende nyine. Ubu ngubu nyine n'umuntu ukomeye cyane, n'umuntu w'inyota nyinshi cyane. Urumva nanjye mba nzambaye zirenga 3, zirenga 2, oya zirenga 3. Ubu n'umuntu w'inyota zirenga 3. Ari yigeze kumbona nambaye ikabutura ya gisirikare hano, arabeshago ko hanze kuza wiyandikisha twenda twacu kubera iki. Nuko ariko nyine tuba tuburaga nyine bisanzwe. Ndashaka kubwira ngo iki? Ndashaka kubwira ngo ntabwo abantu mbanga, nabakundaga cyane, numvaga kuko nibo bantu babaho bazi ubwenge abasirikare. Abantu kubera cya kibazo nababwiye cy'abantu bize nabi, bari muri babandi bagiye baproduza amafaranga avuga ngo umusirikare yitwa Nkandagiye ubutaka ngo kandi ratete vide, byabaga muri mu XFR ni wawe ubutaka. Kubera ki? Kubera ubwikoryi. Ngo bakabwira ba XFR, abantu bize bo muri kiragiye cyo kwa Habyarimana, bakabwira ba XFR ngo bitwa Bankandagiye ubutaka kandi ratete vide. Abasirikare no bantu ba mbere bazi ubwenge, reka mbabwe mbarugero. Ahangaha kugira ngo umwana azavemo umuntu ukomeye, ubye bagomba kumucisha kuri kadete. Ino habaka za kadete ziriho amafaranga menshi cyane, akigisirikare umwaka wose agakura, bakamuha discipline militaire ikomeye cyane, cyangwa se akajya mu gisirikare agatanga service militaire. Niyo mpamvu ugiye mvuga ngo nta n'umuntu ukwiye kuyobora igihugu atarabaye umusirikare. Ntawe, kubera ko umusirikare ni umuntu uzi kujera stress cyane, mu gihe gito akamenya gufata igisubizo, kandi azi neza ko ari ikintu ashobora kwibeshya bigahita bitwara ubugingo, ubuzima bwe butwara ubuzima bwe, bigashyira igihugu mu kaga. Nta muntu ugomba kuba uyobora igihugu atari umusirikare, atarabaye umusirikare. Ndavuga umuperezida w'igihugu, icyubahiro muzajye mugiha abasirikare. Abantu baciye mu gisirikare byose bakakivamo, bakinjira mu gisivile, bakamenya ko abasivile bakora, ariko bafite iyo formation militaire. Nta muntu n'umwe nakwemera yewe ndi umuntu ufite ugomba gufata decision ko ayobora igihugu ataraciye mu gisirikare. Umuperezida w'igihugu agomba kuba ari umuntu umwe, bagomba kumuhitamo neza, nta kintu cyitwa
nta kintu cyitwa amarangamutima cyose kinjiye, kuko niwe ufata igihugu mu ntoki. Abantu abahungu b'abahungu ba gatatu ndabavuze, abana b'abahungu ba kane bitwa ba dadizi, mamisi, n'abamamizi bashyize mu bana b'abahungu. Mbabarire gatoya. Byari binzimiyeho. Abana b'abahungu rero ni abantu bayoboye amadini, ni abantu bigize ngo les prophètes, ni abantu bigize ngo abakozi b'Imana, batwaye imitima y'abantu benshi cyane. Nirirwa mbatindaho ibyo bakora, birirwa bakora ibyo bita doctrinoma y'abantu, bakabahindura ibigoryi, abantu badashobora gutekereza, abantu batamenya ko turi mu isi ya nyuma, abantu birirwa biruka inyuma y'ibishashagirana gusa n'ibitangaza, abantu bamanipira bagahagarara imbere yabo. Jewe nabiserere aba bantu b'abana b'abahungu bava muri ntuze mu madini, nabiserere les illusionnistes n'abaki, ni ba bantu b'amagicier. Buriya b'amagicier ashobora gukora ikintu akagira gutya agakaraga intuza amakarita akayakaraga, aba yarakoze exercice nyinshi cyane. We kubera ko yakwiliziyoni amaso yawe atari kureba neza, ntumenye ukuntu avanze amakarita akakwereka ibintu bidasanzwe, agafungura gutya. Ntabwo nakwirwa ibyo mu maji simbizi, ariko soso les illusionnistes bari abantu b'abana b'abahungu Satani yakereye, akabaorganiza, akabashyira mu bantu, bagaprograma abantu, bakabahindura ibigoryi bidashobora no kureba ngo menye aho isi iri kwerekera. Imana imbabarire gukoresha iryo jambo. Maze kuvuga abana b'abahungu bangahe? Abana b'abahungu 4. Ndabasubiramo se, nizere ko mwabumvise, ntabwo nirwa mbasubiramo. Nagira ngo rero mbabwire ngo Imana yatanze umwana w'umuhungu umwe gusa witwa Yesu Kristo. Nongera mbisubiremo, yatanze umwana w'umuhungu umwe gusa witwa Yesu Kristo, intare yo mu muryango wa Yuda. Niwo gusabwa, niwo guhimbazwa, niwo gushyirwa hejuru, niwo guhabwa icyubahiro no ku isi no mu Rwanda ahantu hose. Niwe mwana w'umuhungu usabirwamo, uhabwa icyubahiro naho abandi bose. Ariko nk'abantu ibaze inshuro ifrazi ivuga ngo turasaba Perezida wa Repubulika ngo adutabare, turasaba iyo nshuro ivuga inshuro zingahe? Yamaze kwa nk'amibukiro y'ishavu. Kubera iki? Kubera yuko imitima yanyu ntago muzi ntago amasengesho yanyu muzaho muyerekeza. Amasengesho bayerekeza ku Mana, ntago bayerekeza ku muntu. Bayerekeza ku Mana, ntago bayerekeza ku muntu. Hari abantu ngiye kubwira nabi inyuma y'ishyamba, ariko simbabwira nabi. Ibintu abantu inyuma y'ishyamba ry'Icyangugu rya Nyungwe bazatuzanira birakomeye cyane, tuzayifatisha amatama n'inzobe. Natanga ingero 3, ariko ntabwo niba nzitanga. Bose kugira ngo umuntu abwire abantu ngo dore Imana yanyu. Okay, reka no kujya muri ibyo ngibyo. Bana bahungu navuzeho, abakiriho mu mbabarire. Murabizi ko icyubahiro ari cy'Imana, murabizi ko icyubahiro ari cy'Imana. Ikindi rero, hari abantu bari kumbwira, bari kumpamagara bati dore none izindi nkingo ziraje z'abana. Narababwiye ko abana bafite ibibazo bikomeye muri no minsi, ko Satani yabasabye. Naberetse igishushanyo cyerekana ko umugambi wa Satani, ura mugambi Satani azajya urepeta buri mwaka. Nyuma babwira ngo musengera abana banyu. Kwirirwa mumpamagara mumbwira ngo mbigenze cyangwa se twabigenza gute? None se mbabwire ngo iki? Satani yasabye abana, arabashaka. Kandi si mu Rwanda gusa, na hano birahari. Ahubwo Satani afite intwaro zitandukanye. Harawe ahitamo gukoresha les armes silencieuses pour les armes silencieuses pour les tranquilles. Intwaro zicecetse ku ntambara zicecetse nazo, intambara
zituze intambara zituze zibahora ariko nyine nuko bimeze les armes silencieuses pour les guerres tranquilles hari aha zikoresha nk'ubu ngubu nahoze mbwira umwana wanjye w'umukobwa w'imfura afite imyaka 12 namuguriye piano z'ukuntu ihenda nzi no gucuranga piano ngino nkwereka amanota kubera ko uyu munsi hari umunsi wa journée pédagogique yanze ndamwinginga arangambwa ngo je suis pas intéressé ndamuhamagara zamuka nkwereka amanota ubwo utangire gucuranga je suis pas intéressé iki nari kureba ni iki televiziyo televiziyo buri satani rero isamfu yo ko umuntu ashobora gukura akabagitubagire akazanipfira rwose urupfu rwiza rw'ikirago cyangwa n'ubugingo aba yamaze gushwanyuza kwica twese rero turakubwe gusa ndikubwira abana ababyeyi musenge ariko cyane hari umwe mu bantu twaganiriye naramubaje nese ari bagenda mu ndege ati hoya igeze mu ndege iyo bababwiye batabaye ikibazo mu ndege umwuka urabuze tugeze mu kintu cya turbulence kuko turbulence zishobora gutera na accident mushyire ama maske ya oxygene ninde wicaranye n'umwana wawe ninde wa mbere ugomba gushyiraho maske arabango n'umwana wanjye de trompe toi ntabwo ari we ntabwo ari umwana wawe ugomba gushyiraho maske bwa mbere ni mu mategeko yo mu ndege umuntu ugomba gushyiraho maske bwa mbere ni wowe barangiza ukajya gusohoka kwicara iruhande yaba ari umwana wawe yaba ari nyoko yaba ari iki wari wese ubona udashoboye kwisova banza wisove d'abord ubundi usove umwana wawe nabwiye rero ngo nta kimaniza umuntu wa mbere le premier héros bon uhereye hasi ni umuntu uzabasha kugeza kurinda ubugingo bwe akazagera mu ijuru amahoro nimba warabyaye ufite izindi responsabilité ukora uko ushoboye kose ku buryo Imana ikuburaho umugayo n'umwe ubwira umwana wawe ugomba kumubwira umwigisha ugomba kumwigisha nakunanira umwihorere nta kindi niko bimeze hari gishobora no kubyara abana sibyo abana 10 cyangwa 7 umwana umwe wenyine akaba ari we ufite izina rye ryanditse mu gitabo cy'ubugingo byo mvuze mwabyumvise abandi bose amazina yabo atanditse mu gitabo cy'ubugingo ko si bo bandika kandi umuntu wese izina rye ryanditse mu gitabo cy'ubugingo azapfukamira satani menya mvuze ibintu bikomeye cyane ariko babyeyi ntimwirenganye ntimugire ikintu musengera abana banyu mubabwire buri munsi mudakuza mwemere umutwe nimba ari utwana duto mugomba gusova mukora uko mushoboye kose mudusove nibananira ntabwo Imana izabarenganya reka mbasomere ijambo nagomba kubasomera kugira ngo ntaza gutinda ryana n'ibingibi ijambo ryo muri Bibiliya riravuga ngo mu byahishuwe ibice 2 umurongo wa 13 riravuga ngo byahishuwe ibice 2 umurongo wa 13 riravuga ngo nzahuba ko ariho intebe y'ubwami bwa Satani iri nyamara ugakomeza izina ryanjye ntiwihakane kunyizera ndetse no mu minsi ya Antipa umugabo wakiranukiraga kumpamya wiciye iwanyu aho Satani aba nzi aho uba ko ariho intebe y'ubwami bwa Satani iri nyamara ugakomeza izina ryanjye ntiwihakane kunyizera ndetse no mu minsi ya Antipa umugabo wakiranukiraga kumanya wiciwe iwanyu aho Satani aba Imana izahuri mubye mwene data inshuti yanjye Imana izahuri irahazi ko ari intebe y'ubwami bwa Satani nta nubwo ari mu gihugu cyawe gusa ni kwisi yose intebe y'ubwami bwa Satani irahicaye Bibiliya muri yo bice 9 umurongo wa 24 kanebe ko ari hari igihe nibeshya Yobu ibice 9 umurongo wa 24 Yobu ibice 9 umurongo wa 24 mba ntaza kwibeshya ariko ndarizi mu mutwe ndaza kubivuga nindibura niwo ibice 9 umurongo wa 24 nabango isi tanzwe mu maboko y'inkozi itwikire mu maso h'abacamanza bisi none se ninde niba atariyo isi tanzwe mu maboko y'inkozi z'ibibi itwikira mu maso h'abacamanza bayo none se ninde niba atariyo Satani yamaze kugabana isi yayihaye inkozi z'ibibize le psychopathe baba nkunda kubabwira le psychopathe muri kiriya gitabo cyitwa ce psychopathe qui nous gouverne
batanga urugero naragisomye ndabaha urugero rumwe rw'umuntu ngo uyobora nimba ari Philippine, ntabwo nibuka neza ko nagisomye hashize igihe gatoya, ngo ni Ramadisi, nimba ari Ramadisi, ariko yakurikiye, ni umuhungu wakuriye se umwami wabo wa mbere nawe witwa Ramantazi. Uwo muhungu ni umwana w'umuhungu ufite nk'imyaka 20 n'ingahe, yenda amaze gukura, babandika kiriya gitabo yari akiri mutoya, niwe wabaye noneho umwami w'icyo gihugu, noneho akaba n'umugaba w'ingabo. Noneho mu bantu yahaye amapeta, imbwa ye yayigize mareshali, imbwa ye ayambika amapeta yantuze ya mareshali, sibyo? Ni ukuvuga mareshali ubundi ayobora ingabo ibihumbi miliyoni y'ingabo. Ni ukuvuga ngo imbwa ye yayihaye ipeta ryo kuyobora ingabo miliyoni, kandi nta wundi muntu ushobora gukopfara munsi. Mwumve icyo gicucu, Imana ibabarire. Mwumve so psychopath uyobora abantu. Abo bantu rero nibo bagenda bayobora isi, hari abashobora kwihishira, hari n'abadashobora kwihishira. Ni umuntu wo mugabo, wo musore wigeze akunda kwibera i Burayi cyane, niho yibera, ntabwo aba mu gihugu cye, agenda nyine gusa, ntabwo ntawamenye ibyo ayobora ibyo ari byo. Yarajya agura hoteli imwe, abona yegeranye n'indi hoteli kandi ashaka kujya akora sefori muri izo hoteli, n'indi arayigura. Arangije hari igihe yava muri hoteli imwe agaca imbere y'abantu y'abamurinda yambaye ubusa butsinsima na yambaye marishari, akajya ku yindi hoteli yindi. Uwo muyobozi uyoboye igihugu. Isi yatanzwe mu maboko y'inkozi z'ibibi, itwikira mu maso h'abacamanza bayo. None se ninde niba atariyo? Niko Bibiliya muri yo bice 24 havuze. Imana rero irabizi ko ari aho ngaho ba. Ikintu gusaba ni iki? Nuko ukomeza izina ryayo, ukaryandikisha mu mutima wawe, ukarigumana, ukarigendana. Ikintu cyose kigutandukanya n'Imana ukakirinda mu buryo bucece. Si ngombwa gukora publicité kuko turi mu ntambara ikomeye, ariko ukirinda ikintu cyose kigutandukanya n'Imana. Imana irabizi, izaho intege zawe zigarukira, ujye usenga, uyihamagare, uyereke intege zawe, hanyuma nayo iza gutabara. Hari abambaje bati byo muri ADP bavuze ni biki? Kuko noneho navuze ko ngiye kuvuga byose, mwabyumvise ko nta muntu uri gutinya. Noneho ngiye kuvuga byose, hanyuma mwumve ibyo ari byo. Umuntu yoba ya ADPR ni Ndayizeye Isayi, muramuzi. Ngewe ndamuzi kurenza mwebwe. Simvuga simuzi nabi, muzi neza cyane Ndayizeye Isayi. Mu muhanga mu kuririmba, mu muhanga mu gucuranga, ni umuntu ufite umutima uri sociable cyane. Ngewe ndamuzi Isayi. Ndamuzi cyane. Twararirimbanye i Butare, aririmba mu iriba, uretse ko giye nageze ndirimba mu iriba, ariko yakunda kuririmba mu iriba i Butare, ndirimba muri kaminuza. Twaririmbanye ku Gikongoro, arimba muri korali Rayo, ari uyoboye, ahitorera amakorasi rwose harimo n'ubutesi bwinshi cyane. Rero ibintu ni byiza, koreta we, ibintu ni byiza, twagitashe. Nambabarira nawe nimba avuga ari guseke, ndabizi ko ari guseke kuko turaziranye. Noneho ibi bintu ni byiza, koreta we, ibi bintu ni byiza. Turaziranye rero, ndamuzi, turaziranye. Ubwo nimvuga, ubwo sano haraho ntamuzi, ibindi ntabwo mbivuga bindi, ariko ntabwo muzi nabi. Ni umuntu mwiza cyane, ufite umutima sociable, ukundwa n'abantu cyane, ukunda kuririmba. Umugero umusore mwiza w'igihagararo cyiza, n'ubu ngubu kandi nuko ni mbese utakunda Isayi. Naramwandikiye, namwohereje audio rero numvise yirukanye abasaza. Mwohereje audio giye ubwangirage ndibugeraho ko ntabwo twakunda kuvugana cyane, kuko igihe nafite nimero ze, namwohereje audio narayivuze, ndageraho ndarira ngewe ashodera rumwe muri audio, kubera ko nibutsa abasaza twatwaranye umucanga w'ibisengero, abasaza twatundanye amabuye y'isengero, abasaza twabumbanaga ibijingi, bambaye za bote zacitse zigapasuka, umuntu akagenda agakata igice cy'ibasi akayihomesha ibasi n'icyuma gishyushye, kandi ari abapasiteri muri ADPR.
nimba ni misiyoneri ku pasiteri w'ahantu mu gace jya mu Gasarenda twigeze kujyana nayo nakora iwacu avuga yitonze cyane nuko ndi kwipresenta kwa kundi abantu bagiraga complexe y'izina ryanjye nakunda kurihina simvuge Haguma Gatsi nkavuga Haguma ndavuga nitwa Haguma nturuka muri korali ya Nyarusisi aravuga ati uravuze ngo witwa Haguma muri korali uravuze ngo witwa Haguma muri korali uwo musaza ubu wasanga nawe baramwirukanye nararize icyo gihe ndarira shodera ndamwohereza ntuzi ndamubwira ntabwo ibyo namubwira bivuga byo ariko ntabwo yigeze ambwira ati ujye ureba ikureba mayandikire ngo ujye ureba ikureba ntabwo yigeze ambwira ngo mwene da dusengere turi mu bibazo wimbwira ibindi byinshi cyane dusengere nicyo nta kintu yambwiye ntabwo yigeze ambwira ati banzu baze neza mbere yo kwandika ibintu bimeze gutya nta n'ikintu na kimwe yigeze ambwira zahise simuzi ntabwo ibyo ngibyo ari none se nyine ubwo urumva give me one very good reason niko wa mugabo muri Kongo yakundaga kuvuga Perezida Kabila baravuga kongereza karyoshye cyane n'akajwi keza give me one very good reason mbwira impamvu imwe gusa umuntu nka Isayi twiganye tuziranye ku bintu byinshi cyane nawazi twaririmbanye twakoronye umurimo w'Imana nanamutanze kuba umwarimu w'umudugudu jewe yanabaye umwarimu w'umudugudu w'Igifaransa agenda arabaye umwarimu w'umudugudu abana pasteur mu Gifaransa numva yesigeze ba pasteur n'abamwarimu w'umudugudu urumva wizi Butare nzi neza ko adajya asuzugura ndabizi neza ntabwo nzi umutima we wose ndabizi neza ariko ndamuzi ko twarabaye ashobora guceceka gutyo uhamagaye umuntu ari umwarimu usanga nk'umugore wawe ukamwohereza message ukabona arayibonye ukabona nta gusubije ukongera ugahamagara ukabona nta gusubije ikintu cya mbere utekereza n'iki ashobora kuba ari mu kibazo gituma atasubiza hari icyo ntavuze ubwo ngubwo musengere Isayi n'abandi bakorana nawe mu musengere cyane ngo kumutera amabuye mu musengere ashobora kuba ari mu kibazo tutazi isi yaratanzwe mu ko inkozi bitwikira amaso y'abacamanza bayo hari igihe rero nyine kunanira ukirotura ventre le marteau et l'enclume ni iki marteau ni inyundo enclume ni cya kindi cy'ikintu bacuriraho sinzi uko bakita mu Kinyarwanda umuntu agasigara ari hagati entre inyundo muri hejuru aryamye ngaho ngo kora ibyo tukubwira entre le marteau et l'enclume musengere Isayi abantu mwima amaso bambere mwima amaso bandi bo hanze tunabwiye ko buri wese ari gukina comedy wenda na Isayi kwikina ariko buri wese abantu bose mu basengere mureke kureba ku mishahara babahemba mureke kureba ukuntu babirukanye ntabwo ari bo ubwo se simbiranguje noneho ntabwo mbiranguje Imana rero ibahe umugisha bene data Banyarwanda mumenye yuko Imana iri gufuhira abana b'abahungu batwaye imitima yanyu mugarure imitima ku Uwiteka imwerekeze imitima yacu yanyu hejuru mwivane ku by'isi hari umurongo nkunda kuvuga umurongo nkunda cyane wo mu Bafilipi ibice 3:17 kugeza ku 18:21 ivuga ngo hariho benshi bagenda ukundi ngo nabwo kera kandi n'ubundi ababwira neza ko ari abantu b'umusaraba wa Kristo Imana yabo ninda bahuza umutima ku by'isi biratwite isoni byabo ariko twebwe iwacu ni mu ijuru n'umukiza zawe niwe uzahindura imibiri yo gucishwa bugufi kwacu akishushanya n'ubwiza bwe kuko afite imbaraga zo kwigambira byose baba illusioniste abantu b'abana b'abahungu b'abayizioniste bo mu musengero bari bigisha abantu kugenda ukundi kuba abanzi b'umusaraba wa Kristo kwirata ibiteye isoni byabo guhoza umutima ku by'isi nibyo babigisha n'abakozi ba Satani abo rero nyine hari ababe barimo batabizi ariko mugomba kubasengera
Imana rero ibaho umugisha bene data. Uyu munsi noneho mwumvise ko ntavuze mvugira mu migani, navuze je fais le sérieux en blaguant, niko avuga mu gifaransa, je fais le sérieux en blaguant. Nagiye nseka mbasetsa, ariko mbabwiza ukuri, mutangire gushyira hasi abana b'abahungu bari mu mitima yanyu, mutangire gushyira hasi abana b'abahungu bari mu mitima yanyu, hanyuma tumbire Uwiteka wenyine niwe wanze byo kwizera, Yesu Kristo wenyine niwe wanze byo kwizera kandi no gusohoza. Imana rero ibaho umugisha. Abantu bari kumbaza ibibazo byinshi cyane ku bijyanye n'ese bari barwaye iki, ntago nigeze ndwara covid nubwo byasaga nayo, niyo nyirwara sinari kujyayo kwa muganga kuko jewe byose amabanga yabira byose Imana yari yaranyeretse, yari yaranshishije, Imana yanshishije ahantu henshi mu kazi gatuma amenya ibintu byinshi cyane. Buriya oxygene medicale byo nayikozemo, oxygene iri abaha abantu kwa muganga nayikozemo. Buriya ushobora kwideregeraho gato ikica umuntu, haba ku bukonje, haba kuzamura akadoze, kuko buri oxygene duhumeka igira ntuze pourcentage ya azote, kandi azote ni asphyxiant, ni ukuvuga ngo irazibiranya, humetse azote uhitupfa yonyine. Ariko buriya muri ntabwo niba ndanga ama pourcentage ko nanga kuvuga ibintu by'ubwenge byinshi cyane gatuma abantu barirwa, ariko habamwo kazote, ukazamuye nabwo ho gatoya umuntu nyine ibihaha birashwanyagurika. Urekuye oxygene ikonje cyane ikinjira mu bihaha by'umuntu, nabyo urumva icyo jewe ni oxygene igeze kuntwika, kandi nambaye ipantaro idatwikana, imfungukiraho ngiye ko yansanga mwivi hajemo amazi kubera oxygene ikonje. Ibazi iyo oxygene bayohereje bakubise pope mu mazuru y'umuntu bakohereza mu bihaha. Nabyumva icyo bisobanura. Abantu mu bihugu byinshi bagiye bapfa bambize kuri oxygene bishwe n'iki, tekereza ko bishwe n'iki, kandi bashaka imibare, aba bagome bashaka imibare yo kuzamura. Urumva nge rero nararwaye, none ashobora gutera kuri covid, ariko sinigeze nipimisha, sinigeze nipima, nyagumye mu rugo nirinda cyane. Umuntu wambwira abantu ngo ajya ngo yasa kwipimishije, nipimisha bigende bite, nisanga yo bigende bite, nguko ndabizi byose amabanga yose ndayazi. Kandi harabona agiye na sofa babuza kujya kwa muganga barwaye covid, kandi barakize, mbagira inama n'ibanga. Wagiyeyo bagahita ukabona kumuprespita mucomeka nize mukanwa, icyo bisobanura cyumva. Bamwirukankana ahantu mucomeka ibirantu byo mu kanwa. Abavuyeyo ngewe napfushijemo babiri nakundaga cyane. Umuntu nzi neza uzi bosco neza arabaza abo bantu babiri napfushijemo, abasore nduta mu myaka, beza cyane, bandusha ubwiza, twiganye Butare bose. Umuntu nduta mu myaka twiganye Butare, hari n'uwari umaze kugira doctor. Bihaninganisha abantu baburi ababo mu ntuze muri covid, kandi batabare bakomeze, ariko Satani yaradusabye. Ninavuze ko ntazongera kuvuga kuri ibyo bintu, ariko abantu bambaza ngo menya bararwaye covid, iyo naba narirwaye se ntabwo mbizi, sinzi ko icyo narwaye cyari ko nararembye. Icyo nanze nuko kujya kwa muganga nanga no kwipimisha, ariko urabona ko nakize, kanongera mbarimbere ka karimbo ka Kizito ndangize. Wasiwe wimbere ikigirwamana, wasiwe imbere naragutahuye, wishe mu mubisha ushaka jewe umwana w'Imana. Namukundaga ariko ntabwo nemerewe kumwimika mutima wanjye. Nani bamukundaga kandi cyangwa ukabukimukunda, kuko nanjye ndacyamukunda. Umwemere mu mutima wawe, kunda Kagame ukabukimukunda, mwemere mu mutima wawe, kunda Inkotanyi ukabuzikunda, zimere mu mutima wawe, kunda Dadi wawe ukabukimukunda, mwemere mu mutima wawe. Imikamo Yesu wenyine niwe mwami dukwiriye kwimika mu mitima yacu.
reka dusenge. Mwana turagushimye turaguhimbaje kuko uri mwiza, ubereye mwiza wagutegereje n'ubugingo bw'ugushaka. Reka ngushimire ko ayoboye iki kiganiro, reka ngushimire ko ubu noneho abantu bagomba kumva ibyo wari washatse kumbwira. Ntabwo nashatse nongeye kuvugira mu migani nk'uko wajya kuvugiraga mu migani, ndagira ngo abantu bumve neza icyo washatse kumbwira kandi ubasobanurire. Mu izina rya Yesu Kristo, amen.